ndagushuje cyane wagikomeje gukurikira YouTube channel iracyari All Bass Mix Music TV. Nkuko musanzwe mubizi, YouTube channel igenda ikugezaho amakuru atandukanye abayibanda ku myidagaduro n'utundi dushya tuba twagiye tuvugwa cyane hirya no hino, ndetse n'izindi nkuru zidasanzwe ziba zagiye zandikwa mu binyamakuru. Niba wishimiye rero ibyo tugenda tukugezaho, ndagusabye nugenda udakoze subscribe kugira ngo tuzajye tugenda tubana mu nkuru zacu za buri munsi tugenda tukugezaho. Iyi nkuru ushobora kuba wayibonye, ndetse nawe utarayibona reka nse nkunyuriremo muri make uburyo ibi byose bigiye bimeze, nkubwire n'imyanzuro yagiye ifatirwa mu rukiko rwa Nyarugenge rukuru. Indahiro wibye Kina Music ya Ishimwe Kerima hafi miliyoni ebyiri yakatiwe gufungwa imyaka 9. Ku itariki 30 Kanama mu 2019 nibwo Ishimwe Kerima yatanze ikirego ashinja Mukeshimana Honorine kumwiba agatabo ka banke kanditse kuri Kina Music, bityo akifashisha sheke imwe akigana umukono we akabi kuza miliyoni imwe n'ibihumbi 925 amafaranga y'u Rwanda. Urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge rwakatiye Ndahiro Eric wari ukurikiranyweho kwiba Kina Music miliyoni imwe n'ibihumbi 925 gufungwa imyaka 9 no gutanga izahabu ya miliyoni 5 agasubiza ayo yibye, anategekwa gutanga amagarama y'urubanza angana n'ibihumbi 20. Ni urubanza rwaburanishijwe mu ruhame ku itariki 17 Ugushyingo 2020 no ku itariki 8 Nzeri mu 2021, gusomwa tariki 25 Ukwakira mu 2021. Uru rubanza kandi rwabanje kuzamo inzitizi yari yatanzwe n'abaregwa bavuga ko uru rukiko nta bubasha rufite bwo kuba haburanisha. Mu mpamvu batangaga nuko abaregwa bakabaye baregwa icyaha cyo kwiba naho icyo guhimba inyandiko kitarimo, kuko nta kigaragaza ko sheke bavuga ko yibwe yasinywe n'undi muntu atari Ishimwe Kerema. Mukeshimana waburanye ahakana icyaha yagizizwe umwere. Mukeshimana wabikuje amafaranga kuri konti ya Ishimwe yemereye urukiko ko ari we wayabikuje, atumwe n'abagabo batatu barimo umusirikare witwa Ndahiro Eric. Mukeshimana wabikuje amafaranga kuri konti ya Ishimwe yemereye urukiko ko ari we wayabikuje, atumwe n'abagabo batatu barimo umusirikare witwa Ndahiro Eric na Rutikanga. Bavuga ko Ishimwe ari we wayabihereye ngo kuko bamufashe asambana n'umugore w'umwe muri bo. Ku munsi Ishimwe wibiweho amafaranga telefone ye yari yavuyeho, kuko uwitwa Niyonsenga Marite yari yayikoreye simuswapu abikora afatanyije na Ndahiro na Mukeshimana. Ibi babitewe n'uko bazi ko iyo umuntu agiye kubikuza amafaranga kuri banki akoresheje sheke babanza guhamagara nyiri konti bakamubaza ko ari we wayisinyiye. Ubwo banki yahamagaraga rero nibwo bitabye telefone ya Ishimwe baramwitirira amafaranga atangwa muri ubwo buryo. Ibi byatumye Mukeshimana, Ndahiro na Niyonsenga bakekwaho icyaha cyo kwiba n'icyo gukoresha inyandiko mpimbano baza gufatwa barafungwa. Mukeshimana waburanye ahakana icyaha ariko yemera ko ari we wagiye kubikuza amafaranga kuri konti ya Ishimwe abisabwe na Ndahiro. Niyonsenga nawe yaburanye ahakana icyaha avuga ko yemeye ko yakoze simuswap ya telefone ya Ishimwe abisabwe n'uwo yari azi ko ari we nyirayo Ndahiro. Ndahiro washinjwaga icyaha na bagenzi be nawe yaburanye ahakana icyaha avuga ko Mukeshimana amubeshyira kuko atari we wamuhaye sheke ya Ishimwe.
ubushinjacyaha bwo mu iburanisha bwasabiye abaregwa igihano cy'igifungo cy'imyaka 7 n'izahabu ya miliyoni 3 kuri buri wese, uretse icyaha cyo kwiba banarezwe icyaha cyo guhimba no guhindura inyandiko cyangwa gukoresha inyandiko mpimbano. Muri urubanza ubushinjacyaha bwakomeje kuvuga ko kugira ngo hibwe amafaranga kuri konti ya Ishimwe Clement babanje kwiba sheke itariho umukono nk'uko byagaragajwe na nyirabyo, bityo bivugwa ko bahimbye umukono wa Ishimwe nyiri konte kandi bajya gukoresha simu swap ya nimero ya telefone ye. Kuba niyo nsenga yarakoze simu swap nta ndangamuntu ya Ishimwe ihari byatumye ubushinjacyaha busaba ko agomba guhamwa n'icyaha cyo guhimba no gukoresha inyandiko mpimbano. Kuri iki cyaha Mukeshimana yaburemye avuga ko yahawe sheke iriho umukono wa Ishimwe kandi iriho amazina ye bari bamaze kuzuza mbere ku buryo atagomba kuregwa icyaha cyo guhimba inyandiko kuko ntacyo yahimbye ahubwo byabazwa uwamutumye ari we Ndahiro. We asaba kugirwa umwere kuri iki cyaha. Ishimwe Clement n'umugabo wa Butera Knowless akaba n'umuyobozi wa lebo ya Kina Music. Niyo nsenga we yavuze ko kuba yarakoze simu swap ari ibintu yari yemerewe kuko yari anabifitiye ibyangombwa. Ikindi yagaragaje nuko nta hantu na hamwe yigeze avugana na Ndahiro na Mukeshimana, bityo avuga ko simu swap bitakwitwa icyaha cyane ko yahawe n'indangamuntu ya nyiri simu kadi. Niyo nsenga we yavuze ko kuba yarakoze simu swap ari ibintu yari yemerewe kuko yari anabifitiye ibyangombwa. Ikindi yagaragaje nuko nta hantu na hamwe yigeze avugana na Ndahiro na Mukeshimana, bityo avuga ko gukora simu swap bitakwitwa icyaha cyane ko yahawe n'indangamuntu ya nyiri simu kadi, bityo nawe asaba kugirwa umwere. Kuri iki cyaha cya Ndahiro we yiteguye avuga ko nta sheke yigeze atanga, bityo iby'umukono atabibazwa. Ikindi yavuze nuko Ishimwe atigeze agaragaza ko yibwe indangamuntu ye, hakiyongeraho ko sheke itigeze ipimwa, bityo ngo harebwe niba koko sheke yaba ari impimbano. Uyu nawe yasabye kugirwa umwere kuri iki cyaha kuko naho ubushinjacyaha bwasabiye abaregwa buri wese igihano cy'igifungo cy'imyaka 7 n'izahabu ya miliyoni 3. Urukiko rwabanje kwemeza ko Ndahiro Eric hamwe n'icyaha cyo kwiba n'icyo gukoresha inyandiko mpimbano anategekwa gusubiza Kina Music Limited amafaranga yibwe akanishyura amagarama y'uru rubanza ahwanye n'ibihumbi 20. Ahanishwa n'igihano cy'igifungo cy'imyaka 9 n'izahabu ya miliyoni 5. Na Mukeshimana niyo nsenga bagirwa abere.